Cyane kuri mu mutima wa defense. Umutima defense bari babandi batatu. Emery Bayisenge ari kumwe na Fabrice, ubona kubura ngo Fabrice ntabwo akina gatatu. Abantu bamubonye ubushize bamukinisha gatatu, ubundi ngo ni umu center back, ahubwo buriya bamukinisha gatatu ngo yabaga ahengetse. Ariko ubundi ni umu centre ukinisha imoso. Ariyo mpamvu n'umutoza ari kumukoresha muri ubwugarizi tsinda bwa batsinda ubundi batatu. ntiyakinaga mu mutima wa defense yakinaga n'ubundi. mu mutima wa defense mu tsinda batsinda ajya kujya muri Rayon. Ubwo nyine Emery, Fabrice ndetse na Kabange. Mu gihe uruhande rw'iburyo yari kapiteni Serumogo Ali, ibumoso Prince Musore. Mu kibuga hagati ntabwo yahinduye cyane n'abo yarakinishije kuri Muhanga, kuko yari yagaruye Ntarindwa Aimable ndetse na Tambwe wari umuhagaze imbere, mu gihe imbere yabo yari Umwarabu Mohamed Cheli waje no kugira ikibazo cy'imvune agasohoka mu minota ya mbere y'umukino, nk'umunota wa 20 gutyo yari asohotse. Mu gihe ubwo abatakishaga babiri, Tony Kitoga ndetse na Rukundo Abdulrahman Paplay, ahengetse byanamugoye cyane. Ubwo urebye nk'uburyo ari kwarinya ikipe, hari abakinnyi ubona ko bari guhabwa iminota ihagije. Umuntu yavuga nk'umuzamu Drissa Kouyaté ari kumuha iminota akanatangira. Wareba Ntarengwa Aimable ni umwe mu bakasi ari guha iminota kurusha uko ari kuyiha uyu musore wahakinaga n'ubundi, Richard Ndayishimiye. Kuko Richard yarasimbuye, nawe arasimburwa. Aranasimburwa. Yego. Urumva nka Prince Musore ari kumuha iminota, ariko ukabona ko ari kuyimuha kugira ngo abanze yereke abamuguze ko adashoboye. Njye niko ndi kubibona, kuko byanze bikunze 45 agomba guhita amukuramo akazana Sindi Jose Paul. Kandi 45 yamaze kugaragaza urwego rwa Prince Musore, umusore uri hasi pe. Prince Musore ari hasi cyane. Kwa kundi abantu batanga amanota ku 10 kuri match y'ejo, Prince Musore rwose wenda ntago umuntu yamuha 0, byo yaba akabije. Namuha 3. Urumva, ariko amanota 2, 3 ni icyo cyiciro. 2, 3. Rwose none se umuntu udashobora gufunga baro neza ngo ayikontorore, umuntu udashobora gutanga baro neza, ibya cross ibyo ni ibindi, kuko udafite izo skills z'ibanze byo ntibyakunda. Tubwize abantu ukuri. Ni abahe bakinnyi bari muri Rayon Sport kugeza ubu ngubu bo kwitega? Njye nk'abakinnyi nabonye ku munsi w'ejo, umuntu yavuga nka Bayisenge Emery watsinze igitego wabonye igitego cy'intsinzi ku munsi w'ejo. Cy'umutwe. Wakina muri Emery defense. yaje muri Corner ya Rayon. Kituga nziza cyane. Muri recrutement ibitekerezo bari byinshi. Yaje muri bavuga bati: "Uyu muntu utakinaga muri Gasogi, uyu muntu Gasogi irekuye, ubu Emery hari ikintu kimurimo." Ariko ngira ngo Emery mu mikino gishuti amaze gukina amaze kugaragaza urwego ruri hejuru, ubona ko kabisa yivuguruye. Urebye nka baro yatatse ku munsi w'ejo, za baro ziba ziri muri metero 2.5, defense akasimbuka agashyiramo umutwe, ubona ko cyane kabisa ko kijyanye n'umwitozo. Yarazamutse, Emery yazamutse mu ishusho ya Cristiano, yarazamutse baro arayitegereza, banayikubitamo kabisa, igitego cyiza. Kandi Emery wabonye ko na côté discipline, wabonye ukuntu ameze shape. Mu bishyi. Umwitozo arumutse, ameze neza. Urabona ko ari umuntu ukora n'ama individuel, no mu gihe atari afite ekipe ntabwo ari umuntu wagiye mu désordre menshi ngo ajye mu bindi bintu, cyangwa se ntiyiteho ibiryo, ubone yazanye kitambi inda cyangwa n'ibindi bintu. Urabona ko kabisa ni umukinnyi Ni wabona mu mwiza. myitozo w'umucanga yakoraga. Cyane, cyane, cyane. Nabyo we ntiyakoraga kwa Boateng. Yego. Uwo ni uwa mbere. Undi nabonye, Uwa kabiri, turi muri Rayon ariko ubwo. Ubwo nagira mvuga cyane cyane ku bakinnyi bashidikanyagaho, uyu muzamu Drissa Kouyaté ntabwo ari umuzamu mubi, kuko match zose amaze gufata amaze gukipinga clean sheet, nta gitego arinjizwa, kandi niyo ari mu izamu ntacyo wamushinja. Wenda uretse ko ubona ko umubiri we Drissa utameze neza, araryama. Drissa Kouyaté ubona ko- ndinda rwose. Oya, ntabwo ari umuzamu mubi, ntabwo ari umuzamu mubi ruvuya, abantu batazanabyibeshya. Abareyo. Ruvuyanga akunze Yves cyane. Abareyo. Oya, Ngiye kubibira Yves ibanga. ni ibisanzwe. Nimudaha imbaraga uriya mwana bita Yves APR zanyu amutwara. zose, ntabwo mumutunga igihe kirekire. Njye mbaye mbabwiye hakiri kare. Toza Uriya abafana. mwana Yves, kuri metero ze, ku bwenge nabonye afite, Yves iswa ku hazaza nabonye afite, ari nko muri metero na 90. Yves nawe mukomeze mumukerense, mumufate uko mushaka, muzabyicuza mu minsi iri imbere. Uzi ko ngo abari bashaka ko Yves azaba ari uri mu izamu kuri Super Coupe? Njye none narishyiramo saison yose. Bakame ngo yabwiye umutoza ati: "Uzambabarire, ndagusabye, uzame Yves mu izamu kuri Super Coupe, uyu mwana Sibe muremure." Mwe mwari muri yo ko nabonye ko nabonye Yves arapushinga cyane. Ko nabonye uyu muzamu ari kujijisha cyane. Ibi bintu ndimo kuvuga kuri Yves, ubibajije Teresere Masengo yabigusubiriramo, yavuga ati: "Uyu mwana ni ibindi bintu." Hari na save yakoze ya Frank, yaradepoje baro kuri premier poteau. Uyu mwana arirambura, baro arayiboxa, ayishyira muri Oya, kona. ateye Ariko se uyu Ateye cyane Yves. Uyu barayo, uyu mukinnyi wanyu ngo ni Kouyaté, akina yikanda mu mavi, yikanda mu gatuza, Ku bushobozi bwe yikanda nta mu kibazo. mugongo, Ashaka kuba afite yikanda mu imvune. ngingo Afite zose. imvune ahisha. Ashaka kuvuga. Biriya ni ibiki? Kubera iki Nyanza atamukoresheje? Oya, Nyanza ashaka guha amahirwe Agakoresha pasi. Patient, ashaka kureba na pasi urwego rwe. Abareyo bashyiremo Yves mu izamu, abanyamahanga bamusimbure, mufate icyemezo. Ibyo kuvuga ngo aracyari umwana. Tubona abazamu imyaka 21. Nabaje imyaka y'abantu bafite imyaka makumyabiri Ni n'umwe. mutoya, biragaragara. Tubona abazamu bafite iyo myaka kandi babanza mu kibuga. Umwana mumuhe amahirwe. Oya, Yves akwiye iminota. Njye icyo navugaga ntabwo ari uko ndi gukerensa Disa Kuyate. Icyo munenga cyo, umubiri we ntabwo ari muzima, byanze bikunze ntabwo ari muzima. Kandi rega Ku munota wa 8 yari yaryamye. Kandi rega icyo kintu abayobozi ba Rayon baranakibonye, niyo Ntabwo ari mpamvu muzima kabisa. niyo mpamvu bongeye kumva dosiye ya Pavel yongeye kuzamuka muri Rayon, kuko bakeneye undi muzamu w'umusiniya uri tayari. Ahubwo nibaza na Pavel barekure umwe muri pasi ya Ni urucabana. na Kuyate. Undi mukinnyi ukwiye iminota ni Serge Ziporo. Sha, we akwiye iminota 90, nta no gusimburwa. Umwana ahindura cross nk'umunani mu minota 15 akina. Buriya akenshi akina 45, ariko akigeramo urabanza ukabona itandukanije. Ararusha Musore mu mashyi no mu mudiho. Aramurusha i Butare n'i Nyagatare, urumva? Aramurusha pe. Niko bimeze. Uzi ko Prince akina iminota mirongo ine n'itanu zero centre, ariko uyu mwana akijyamo akora za centre z'abawinga, kwa kundi ufunga baro kugira ngo ugaruke inyuma, we agakora ikintu cya tekoni, Ayiterura. akipasa bari imbere akanayikata. Biriya bintu bisaba umugongo cyane cyane ko akina mutoya. Ni muto. Uyu Serge Ziporo. Sha, uyu mwana akeneye iminota iyi gatatu nihe rwose. Cyane. Bareyo mukore ibishoboka byose uyu mwana ajya akina. Ubwo undi mukino Ariko Rotifone ko azakinisha Sindi uyu nguyu. Azamukinisha. Azamukinisha kuko Prince Musore aramukunda. bari kugira ngo agaragaze ubushobozi bwe buke. Urumva ashaka kutamukinisha, avuga ati tuzamushyiremo turebe. Undi mukinnyi ubona ko ashobora kuzabona iminota, wenda bijyanye na bya bisu byangiye yaje na Rushema, uyu Fabrice nawe azabona iminota. Ari pose cyane muri defense, urebye uburyo yari Aragenda azamura yakarumye urwego uyu umunsi ku Sari. munsi. Arazamura urwego umunsi ku munsi. Aho mbona ikibazo nge rero ni mu kibuga hagati, yaba Ntarindwa, yaba Ndayishimiye Richard, yaba uyu Utambwe, yaba nde, abakinnyi bo hagati, cyane cyane nimero 6. Rayon Sport harimo Enson Vapa, ntabwo ndabona nimero 6 Ariko ikwiye ubwo kwakina nka Richard ejo nta baro n'imwe yigeze yaka adakoze faute. Bahise bongera banamukuramo. Yaba na safe. Amabaro yose yakoraga faute. Ibyo muvuga byose muvuga kuri Abedi. Ubwo twavuga nimero 6 ko ari ikibazo. Ni ikibazo. Ariko mu bakinnyi Rayon Sport ikiri gushaka nanone haracyarimo 6. 6 ngo uracyari kuri lisiti ukomeye. Ntawe bafite. Yego. Nimero 6. Ntawe barizera. Ntawe barizera. Barabafite ariko ntabwo babizeye. Umukinnyi bafite ni playmaker nka Abedi. Aya, we ni impeccable hari aho kabisa. naravivuye. Impeccable. Yagiyemo nubwo Musa Omar yarashakaga ku nabonye titre ivuga ngo umurundi Musa Omar yaraciye umurundi wa Bedi. Iyo ni iya kinyamupira. Ya Demba. Ni iya Demba ba kinyamupira. Yaramuvunnye ebana tacle sauvage, ariko aramukwepa. Bedi aho yagiriyemo iminota yakinye ku munsi w'ejo yatanze akazi gakomeye cyane. Yaragiye ba Victor Muruda na bande bose ari hagati mu kibuga, Biriya bimekanike arahajagajaga, byagurira. arabacenga. Ni umukinnyi wo ku rwego rwo hejuru. Mu by'ukuri ejo twarebye match nziza, utagira ngo nubwo tumva ngo Gorilla yaratsinzwe ngo wumve ngo ntiyakinnye neza. Nayo ni ekipe yakinnye neza, ngira ngo abantu barabibonye no mu mikino ibiri iheruka gukina na APR. Ariko ubwo nyine tugenda abantu bagarutse ku izina ryitwa Tansere. Tansere Masengo. Tansere, urumva yari yakaniye. Ngo yarekuye umukwaju, umwana yiva ariyirambura n'imbavu ndende, umupira awukuramo, ukubita poto awukoraho. Ah, ngo wakubise poto ari uko yawukozeho. Yakubise. Yakozeho udutoki. Dutoki dukuze ugonga poto. Udutoki gato cyane. Urumva iyo ureba Katagaragara. iyo ureba match kuri ku kibuga hari ibintu utareba neza. Njye nabonaga atakoze, ariko mu mashusho urabona ko asa nkaho yakozeho, ariko ipoto yararihongoye n'ubirange ngo bariho barongera gusigaho akarangi kuko ryaromotse. Yari arikuye shoti riremereye. Tansere bamuhaye icyuho, barareka yegeza baro imbere gatoya cyane, ariyaruma nk'uko mu Gifaransa babivuga, arifora, ararekura, umupira agenda ugonga igiti cy'izamu. Yatanze akazi gakomeye cyane. Iyo geste mu maso yanjye ndeba, Muvunyi yahise akora ku ivi rya Tadeyo. Iyo poto, akimara gutera iyo poto, Muvunyi yahise akora ku ivi rya Tadeyo, perezida wa Rayon Sport. Kandi ubwo stade yose nayo yahise ireba ahantu Tadeyo yicaye na Muvunyi. Bose bahise abareyo. Abafana. Bose bahise bareba aho abayobozi bicaye. Muvunyi akora kuri Tadeyo, yagize gutya amukora ku ivi, ahita asa nk'urambura ikiganza cy'iburyo amwereka, aravuga ati wa mukinnyi urongera uramubona, dore n'uriya ni Tanseri. Urumva nyuma y'ibyo rero inama zabaye nyuma ya match, wabonye abayobozi bose ba Rayon Sport bari bahari, habe Muvunyi, habe Tadeyo, habe ba Patrick, habe ba Claude Mishinga, habe ba Olivier, ngiye mwita SG kuko ni SG ibihe Koma byose. SG, Urumva? Gakwaya Olivier. Gakwaya Olivier n'abandi bose bari bahari, n'abadesayi n'abandi bose bari, abantu bose bari bahari bagiye bakora inama nyuma ya match, bakora inama. Izo nama zose abariyo bakoze nyuma ya match y'ejo zagarukaga ku muntu witwa Tanseri n'uburyo. Ashobora kuza muri Rayon, kuko byose birashoboka. Amakuru rero za ndani zihari, aba Rayon, abayobozi n'abandi ba Rayon bose babajije muri Gorilla ngo: "Ese byashoboka ko Tansere?"